Ayé mi, tèmi bá mi, Jésù. Oh shit! Oh shit! Oh, no. Baby, kuri kuncika meze gute se baby? She what? Ah, agapfukamunwa katumye abantu bibagirana. Kora agapfukamunwa se tuvugane. Eh baby, hase Yesu! tuvugane baby. Hase kuramo agapfukamunwa, ntabwo wavugana nanjye wambaye agapfukamunwa, agapfukamunwa. Oh shit! Oh shit! Ikizu cya kigogira amafaranga yanjye. Ibiki? Nta mafaranga yanjye, nari nzi ko ari n'ubu baby, fata Uri ibyawe. kuvuga ngo iki? Amafaranga yanjye. Njyewe? No. Nta mafaranga Abasore b'iki yanjye. gihe. Cyangwa umbwire duserere, duserere. Urabona njye nawe twagirana gahunda. Aga kigeze ikimarine ngo kizajya kigenda cyambaye igitenge. Ninde se kubibaye kuri igihungu? Nta mafaranga yanjye. Jesus Amafaranga is yanjye wakimarine. Lord. Wowe amafaranga yawe nayafashe ryari? Nta mafaranga yanjye, nta mafaranga yanjye. Njyewe amafaranga yawe wowe. Kandi reka nkubwire. Tugiye kurwana. Ntawemerewe gukora ku wundi, ariko ngiye Murahimbwa zikurye. Murahimbwa ngiye zikurye. kukujidura. Amurezi. She what? Ngiye kukujidura. Urampa amafaranga yanjye. Njyewe? Siwe wapfa kurira. Eh, ni njyewe boss. Nta mafaranga Yesu! yanjye rero. None se urumva njye nakwibeshya? Oya, nayo mfite boss. Nta mafaranga yanjye, 1000 cyanjye urabizi igihe kimaze cyanjye, igihe kimaze ntukizi. Ni imyaka 4 nose. She what? None se rwose pe, nta mafaranga yanjye. Ese ubundi ni ukubera iki wigize igikobwa? Kugira ngo ntazakwishyura. Wigize Yesu! igikobwa kugira ngo utazanyishyura? Yego rwose. Nose Mpereza amafaranga yanjye. Ese ubundi kuramo ibyo bitambaro uba wateze, noneho ndakubonye nkuboneye n'igihe. Kuramo ibyo bitambaro byawe, ugenda warigize igikobwa. Oh shit! Oh shit! Mpereza amafaranga, amafaranga niyo nshaka. Mpereza amafaranga yanjye, nta mafaranga yanjye. 1000 gusa ariko boss. Mpereza amafaranga yanjye. Oh shit! Oh shit! Baraye umuyobozi. Tuzigama metero egera nasoni. Niko. Oh, no. Abantu ba mbere bitwaye neza mu kwirinda kino cyorezo. Ibi ni ibiki murimo? Iki kintu rero ureba iki kimarine. Umuntu n'umukobwa cyangwa umuhungu? Reka, ni ikimarine, kiba kigize ikimarine. Agapfukamunwa kari hehe? Yesu! Agapfukamunwa kawe kari hehe? Yakanyatse Wowe kutuha agapfukamunwa ka mugenzi wawe. Cyari kindimo amafaranga. Amafaranga asabwe kumukura. Cyari cyarihishe, cyari cyarihishe. Ntawe. Fata ibyo. Ibyo mwari muri guhekekana ni ibiki? Ntacyo, ntacyo. Ntacyo. Rataranyibye, anyatse amafaranga. Amafaranga? Amafaranga yashyiramo. Amafaranga ni ayanjye. Tereka amafaranga hano hasi. Nese amafaranga agira ibara? Tereka amafaranga hasi. Gira vuba. Oh shit! Oh shit! Ibi bintu si babibabujije guherekana amafaranga. Amafaranga uzi ahantu bayakoze ukuntu bangana. Mwajya mukoresha ikoranabuhanga kugira ngo muhereze ganza umuhereze agapfukamunwa akambuye. Gira vuba. Yakamuhaye. Amara agapfukamunwa vuba. Mwafatanye murahoberanye mwegeranye mwaniganye ubwo sibyo ni ibiki? Nta soni. Umuntu w'umugabo nawe ni Cyari kindimo amafaranga. She what? Niba amafaranga ntibivuze ngo wemere kumuniga kuko atahise kwanduza korona. Hejuru y'1000 gatandura covid. Nta soni. Ntago tuzongera. Ntabwo uzongera, nshaka kujyana hariya abanyerondo bakakumatira inkoni. Ntago Kandi tuzongera. amategeko bayakajije. Bagufata utubajije amategeko barawuca amande. Mwabigize imikino ngo murara muri stade, gohe nabyo kurara muri stade gusa. Wowe nawe bwa mbere n'ubwa nyuma. Ambara agapfukamunwa, ambara agapfukamunwa neza musente. Oh shit! Bwa mbere nzongera kubafata mutamba agapfukamunwa neza. Ibi faranga muhererekanye. Bwa nyuma. Amafaranga ninde wayazanye? Nawe yanjye. Yafata uyajyane. Uzamwishyura ukoresheje ikoranabuhanga. Wowe Nanyishyure. akwishyure. Oya, ndababaye, yananize nayo namu. Yakunize. Yesu! We garuka hano, garuka hano. Yankoze. Usige intera ya metero. Uri guhunga nta soni. Nakubwiye ati amafaranga ugomba kuyamuha birangire neza, urumva nta soni. Cyangwa ubutanze amafaranga. Nanyoherereze, Wowe nanyoherereze kuri telefone. Uzakoresha za Tigo Cash, mobile money n'ibindi byinshi. Nta telefone ngira, nicyo kibazo. Nta telefone ugira. She Urashaka what? budget cyangwa ushaka inshuti izabigufashamo. Wese ubifite. Njye ndayifite. Ngaho toka muvanga toka. Nk'uko mubibona turi mu bihe bikomeye bya COVID-19 kandi tugomba kwirinda. Kandi kwirinda nta wundi wabyikorera, niwe wabyikorera. Kubikora ni inyungu yanjye, ni inyungu yawe, twese hamwe. Twirinde iki cyorezo, twirinde guhererekanya amafaranga, gukorakoranaho, kudasiga intera ya metero 1. Dukarabe intoki cyane kandi tugume mu rugo. Tugume mu rugo rwose, dukurikize amabwiriza ya leta, twigora leta kandi natwe tuba turi kwicira ubuzima bwacu. Murakoze, mukomeze mukurikire channel ya MG's Comedy, tubafitiye ibyiza. Mukomeze mukurikire, mukore subscribe, like, share na comment. Murakoze. Nanjye kameramani mutanyibagiwe. Ciao ciao.